reka mbasuhuze kandi mbifurize ibihe byiza mwe tubana kuri YouTube channel ALL-MINIG-UPDATE. Njye wasuhuza ni Samson nk'ibisanzwe tubana ku mboga nkoranyambaga mumaze kumenyera ukarebyiri arizo YouTube channel ALL-MINIG-UPDATE ndetse no kuri grupu ya WhatsApp ALL-MINIG-UPDATE. Izo mbuga zombi rero abantu tubanaho barabimenyereye abantu tuba turi kumwe 5 kwa 5 amakuru abageraho akantu kukandi agisohoka ahita bageraho. Ubwo rero niba utarakora subscribe kuri iyi channel rebe iyo butira kwegereho yikandaho wibuke no gukanda kuri iyo nzogera kugira ngo amakuru tugiye tumaze gusohora ajye hita kugeraho. Abantu iyo uri online gusa kumwe ngo wirirwe ujya kuri YouTube bahita bakwihera notification bakubwira bati dore update kuri ALL-MINIG-UPDATE ugahita ufungura ukayikirebera. Ikindi rero nuko cyakarusho cyane bwo none niba utari muri group ya WhatsApp ALL-MINIG-UPDATE aho rwose shatsinze ukuntu nakubwira uri muracikwa noneho bidasanzwe. Icyo usabwa rero reba muri description y'iyi video urahita ubonamo link yikandeho ubundi ubasha kujoininga iyo groupe neza cyane urahita ubasha guhita uyinjiramo bitakugoye. Ubwo rero ku bantu batazaho description iri reba ahantu handitse ka jambo ngo mowa, reba titre y'iyi video hari ahantu hari akagambo ngo mowa kanditseho ugakandeho urahita ubona ibyo twatwanditse muri description ubundi uhita ubasha kujoininga. Yes, ndi muri mining zitandukanye rero izo se ni mining muri kureba niba harimo yudafite E1 wanyandikira ukambwira nka yiguhereza izo se ni mining. Ikinzenye muri iyi video rero nje kuvuga kuri mining ya IC network. Iyi IC network rero kuri mwese mubizi yamaze no kujya ku isoko, reka nyifungure wenda bereke iri ku isoko abantu mubizi bo barabizi nago nirwa mbigarukaho uvango IC ubu tuvuganire ku isoko murabona nagaciri iriho turi kumwe. Ubu tuvuganire kuri 0 nibice 0 rimwe n'utwo ngutwo ku bantu bariye kabisa. Congratulation, amafaranga yaraje yaraje my friend, atagira umuntu uvuga ngo niyageze abe make ariko ku muntu twagendanye neza kuri ALL-MINIG-UPDATE. Ubundi ngiye simba namaranira ko yana bamenshi cyane ahubwo icyo mamaranira mbavuga ngo waramaye ninze muri application isanzwe amafaranga avayo uyashyira muri OKX yawe urayabona niyo yaba ari amadolari 2. Ibyo byonyine birahagije nibyo bigaragaza ko umushinga nyine uburi serious. Iki gihe ku bantu mwibaza ngo kubera iki ngingi yaje iri hasi, ibi ngibi nacyo biba bitwaye my friend. Ku bantu bazi ibintu byerekeranye na mining ubundi ikintu baba bishakira ubundi ni igiciro gusa, ubundi ahita creating nka trust wallet cyangwa se metamask ari amagambo 24 mashya yaragize agahita agenda agakiriya hama wallet neza yaragize zose ICs zose agashyiraho zino za vive muvuga ngo ziri hasi akarundaho za ku buryo nyuma y'imyaka nk'icumi yongera akaza gufata telefone agashyiramo ya passphrase zakirebera akaza kureba none hati se ibintu bigeze hehe komeruka narashyizemo ko igihumbi ziri kuri 0 nibice 5 ubu noneho bimeze bite agasanga harimo nga miliyoni nk'ijana z'amadolari kandi twebwe tware yarahitsemo nk'ibihumbi nk'icumi byonyine. Nicyo kintu baturusha amana bahungu bazi ibintu byerekeranye na mining. Ikinzenye rero muri IC nago nje kuvuga ibyo ngibyo nuko nagira ngo mbereka kisoko rihari nje kuvuga kuri KYC yayo. KYC zirahora zitangwa, KYC yamaze gutangwa yindi reka mvuga ko ari nka KYC kuko ni ukugira ngo baverifye dore uko nimeze rero uyisobanukirwa ikingi igamije ku bantu mutabisobanukiwe. Ababizi bo bashoboye banayikoze byarangiye nuvuga ngo barakubwira ngo ni receive your BNB smart chain IC coin by verifying your account is using existing X profile. Ni ukuvuga ngo baragira ngo barebe ko umuntu wabikuje ego ari akabikuza zino coin zabo ari we nanone wanyawe na ya X yakoresheje muri KYC phase 2 ari yakiri gukoresha. Ubwo rero dore akantu kibanga muhaye hano ukurikira ALL-MINIG-UPDATE. Niba warakoresheje nka X y'undi muntu ubwo nyabune kurasabwa kongera kukuresha ya X ye mu rwego rwo kugira ngo utazahomba. Niba uzi ko wakoze KYC phase 1 hari abantu nka X zabo muri telefone byanze bimaze kwanga biba ngombwa yuko wenda atira nka mugenzi we uwo muntu watiriye nanone birasaba ngo KYC wongera bari hugira gute uyikorera turiko turagendana bari kuvuga ngo nuko kugira ngo baverifye by verifying is your existing X profile ni ukuvuga ngo ya yindi yakoze kuri phase 2 turiko turagendana ntabwo bivuze ngo ngiye inyuma nageze aho ngo ndayifungurira ngo nyishyira muri phone yanjye ngirakora neza ngo niyo ngiye gukoresha udashobora kuza gufailing ugize amahirwe bikemerwa c'est tout. Ariko icyo nkubwiye cyo nuko amabwiriza nuko avuga yuko ugomba gukoresha X yande yabanyuru ya yindi yakoze bwa mbere kuri phase 2 ubwo ngiyewe akanjye mba nkasoje. Ubwo ni ukuvuga ngo ntabwo ndamenya niba iyi iri guhabwa abantu bagize gusa babikuje ntabwo mbizi neza niba ari ko bimeze
kuko urabona ije ngiye yingezeho kuko nabikuje ari nabenshi bagiye bayibona rero tugiye kuyikora tugendane 5 kwa 5 urebe ukuntu KYC ikorwa narababwiye ngo KYC za IC niba hari KYC zoroshye KYC za IC zirimo kireka ibintu ahubwiye ikintu kibica mura skipping ama video ni murebe cyangwa se wenda ni wumve nibyo umuntu akubwiye wowe gataruka ngo urebe aho mwanze gusa ukirengageza wenda n'amagambo nahavugiye kugira ngo mbe nageza aho ngaho niyo mpamvu rero ibintu bikunda kubashabuka tugendane rero 5 kwa 5 icyo dukora turakanda ubwo mbere na mbere reka mbanze ngiye nkore nkiremo X nuvuga ngo ndabanza ngiye kuri X yange narababwiye ngo nibwo niyo nzira ya mbere nziza urabanza ugahita wigira kuri X turi kumwe urabanza ukajya kuri X kugira ngo uze bize kukorohera kuyikora yes nkuko nari maze kubabwira rero ko njya muri X yange umurareba ngiye nubundi ubushije niyo nari nakoresheje ukareba na profile yayo dore ngiye ALL-MINIG UPDATE rwose niyo nari nakoresheje nubushize iyi rero niyo ryo tugiye kongera twifashishe narababwiye ngo kugira ngo KYC ikore neza dore ukuntu bimeze mbere na mbere ongera ugaruke muri application ya mining mu rwego rwo kugira ngo usubire inyuma my friend kugira ngo ibintu bikore neza bimeze fresh numara gusubira inyuma urabanduze kuri X hano kuri social media zabo zabanyira umushinga urebeho X nuyikandaho biraza kugufasha birahita byinjira muri yabo bwite murabona ko biraza byinage mu yabo nibimara kwinaga mu yabo urongera ugaruke muri app ni mu rwego rwo kugira ngo utaza kubanza kujya kwiruka usacinga ngo usacinge IC yabo wenduna nafati itari yo kuberako haraba biyitirira mbabwira ngo ngiye mbayobora neza ibintu kugira ngo mutaza yamubyica noneho nyuma urongera ugaruke hehe hano muri IC uje gukora KYC yawe nyibisanzwe uko turagendana reka bigaruke ubwo ndahita nkanda continue nyine ngo meze tugenda ni iyo nshaka kuyikora neza bari kutubwira ngo noneho tap a link here to open our X post direct like the tweet using kote biro ni ukuvuga ngo icyo usabwa noneho ahangaho nago batubwiye ngo turahabwa post repined reka reka bari kutubwira ngo turatapinga link hano bihite bijya muri post yawe bireta byijyana kuri iyo post direct nuvuga ngo ndabanza nkore copy aya magambo tugendane ubwo ndabanza nkoreho copy nimara kuyakorera copy na pinga hano bari kumbwira murabona ko napinze hara kuri kara kantu ka mbere ubwo reka bize byijyane muri X yabo tujye ku gukora iyi KYC ya nyayo reka mbanze ndogingemo muri Chrome murareba ko iyo ngiye gusa n'uyikorera muri Chrome nugira amahirwe yo begafungukira muri X arabara amahirwe ariko ngiyewe marareba ko bahise banjyana muri Chrome ariko nta kibazo nabwo konti yangira ongera igaruke turiko turagendana reka nongere ngaruke inyuma nkande ya post mu rwego rwo kugira ngo mbikore neza tap here ukanda kuri ya post noneho iyo hakanze barayikwihera iyo post during yisiza nabo binirwa njya handi during yise yizana baratubwira ngo turayikorera like tugendane turayikorera like mu nkuriki nitumara kuyikorera like turayikorera repost nanone iyi repost turakanda kote nago dukanda kuri repost hano hejuru turakanda kote tugendane nitumara gukanda kote murareba ya post yacu tugiye kuri repostinga ariko ya magambo naya copy ngiye kuyapestinga mu hano abari nka description nuko bango ni nkuko wabujya gusharenga ifoto ukagira ibyo wandikaho abantu mwibaza ngo bikorwa bite nibirangira ubwo hano ngiye cyo nkora ndahita nkanda post nyine posting ya post yanjye turiko turagendana post yanjye nimara kuyipostinga rero ndahita nshaka ahantu igiye murareba ko nyigaruye dore ngiyi nibwo nyimara kuyipostinga ngiyi hano ubu hano ikintu mita nkora se ngo nirwo nsubira muri app yanjye naratwara link ndahita nkanda hano kuri share aha nimara kwakanda nkore copy link iyi ni link ya post maze gusharinga ngiyewe ubundi ngaruke muri application nze mfurime hano na kindi kintu mba nkora kuko nyine nabisoje mwande continue iki gihe ndabanza mfurime bari kumbaza bate did you like the correct post and repost with kote using exact text provided inuvuga ngo bari kukubaza se wowe ya post wayibonye ukora like unakora repost yayo nari amagambo yashyiraho nuko babigusabye ukomfurime niba wabikoze kuko neza nge namaze kubikora neza aha bahita bakubwira bati paste link of your post hano nyine ndira posting aho ya link dore dukuye hano ya post yanjye dore maze namaze kuyisharinga iyi post ubundi nyine link yayo niyo ndashyiramo hano
tugendane murebe neza dore ngiyo nimara kwishyiramo rero hano ndakanda kuri verify iki giye ni nkanda verify murareba amasegonda bamaye aya masegonda ubu bahise bajya muri barahita bajya muri link yange system yabo barebe niba koko se iyi link bahaye ni post isharinzwa ko kanya ikabiriho yakote iriho nibiki byose niba sanga aribyo ndahita nandikirwa iri jambo muraribona data riza ngo verification is completed congratulations you have successfully completed ni ibintu byoroshye my friend kuba ufite ex yawe ukaba ufite nuza ukaba ufite ice yawe bayiguhaye guta KYC my friend ukaba warebye neza video na guhaye sha my friend nagi KYC boye pe nagi woye ikindi saba nakindi wowe nuko yikorushizeho umwete neza 5 kwa 5 nuko mubona nyikoze ubu ngiye ko mbana kibida failing ikikubwira yuko ibintu nyine babitagoye next nkoresheje app nkabyireberaga live ubuko nakino kimwe bama kibaye ikintu kibaye mubonye ni giki kirenze ntacyo pe ntacyo nacyo rero nago gukora KYC babigoye ahubwo hagorana umuntu uyikora ni ubugoye naho ubundi naga kibaza ari cyake KYC rero ndakeka mubonye ubwo cyikorwa ubwo nokuvuga ngo mba nemerewe no kwikorera mining nk'ibisanzwe ubu byarangiye reka mbanze gufata na screenshot ndaza kwifashisha nuvuga ngo hano rero ubwo ngubwo murareba ko ubwo KYC namaze kuyisoza neza cyane ewa 5 kwa 5 murareba ko yarangiye ubundi ubwo ninshaka nkande continue nyine twikomereze ubwo murareba ko KYC nayisoje neza cyane rero abantu muyikore neza nkuko mbiberetse mufatireho muyikore neza fresh naga ari ibintu birenze ufite ex nongere mbisubire moderate kideye gitangira nongere mbisubiramo mwo kanyagwamwe ex wakoresheje niba wahawe KYC ex wakoresheje ugushije niyo wongera ugakoresha dore mbisubiyemo nuza kubikora ukabona bera failinze ngoko nari nabikoze neza ngo unashyiraho kote banzu making sure ko ex uri gukoresha ari ya nyayo nyaboneka ataza kugira umuntu uvuga ngibyo jambo ni yagumvise kandi nakomba nagize ngo mubyumve ndabashimire rero mukomeze mugire ibihe byiza sinshaka ko na video yabandiende nizere ko ibintu mubibonye neza hano ho nanubwo ari gushaka ngo post repaid mubonye uko haraho kanda post gahita yijyanamo direct ibyo biranoroshye cyane rero ubwo ngubwo muhite muyitabira vava muyikore 5 kwa 5 amakuru yo nakagaruka yaba kuri mining zigeze zitandukanye sina ICO nyine ubwo iyi KYC tusoje kuyikora nizere ko mubonye ubwikorwa turi kumwe 5 kwa 5 amakuru abageraho nakagaruka kuri YouTube channel ALL-MINIG-UPDATE ndetse no kuri group WhatsApp ALL-MINIG-UPDATE mukomeze mugire ibihe byiza ciao tutaonana.